nyina nubwo ari giye yigira nabi ariko agira no mugabo wa ari biryo na kibazo pe ari ibintu nyina kuri njewe nakunda kwambara tu ibiki nishanga ni grenade niki I don't know bira grenade come on turatuntu bambara ku maguru bina yivuze bya byose ibi ndabizi we umva ibyo ngubwira bitekereza ibindi you see oya uyu numugore wanjye mu buzima busanzwe akaba numugore wanjye muri filime ambo ahanga twaje nyine turi muri trip y'umuturanyi tugiye gutembera irubavu turavuga tuti rero nta mpamvu yo kugira ngo turenge hano tugomba kuza tugakikira abahanzi yego oya turavuga kuko tugira urukundo ariko bitewe n'akazi dukora gufoha nako byazamo do choice live aha ndamwakiriye mu kiganiro murakoze cyane ndagwakiriye mu kiganiro murakoze waririmbye nera ndo muhanzi umwe mu bakinnyi ba filime bameze neza muri ino minsi kabisa banakunditse igikundiro sinzana uri kukigura ariko muri filime yanyu mufitemo umuganga wa nariyo mpamvu dufite iki umuganga of course turamufite umuganga se umuganga wacu ni imana agaturamwa akaze ko kwisiga come on no ijarago twa tubigenderamo urasenga ndasenga cyane gende mu katolik uwo haganaye yeah haganaye haganaye sengera saint family mugabo arahose umugabo nta mugabo nge avuga muri filime mama eh warunchanze none se wese umugabo umugabo ameze ne cyangwa umugabo bwe nako bwemera muri filime nako nyina nubwo ari giye yigira nabi ariko agira no mugabo urabona ari biryo na kibazo pe nuko wenda umurwanya ariko urabona ari nako umurwanya ariko nyina nuko ari giye abafite amafuti uri kumva none deli you know akora amakosa nyine ugasanga bibaye biba ariko ubundi ese umugabo wawe akuri ishangara wabyitwara mute umugabo wanjye agize gute akuri ishangara agize akuri ishangara akuri ishangara ibyo ni ibiki ishangara ryuzi no nabyo nzi ntabwo uzi ishanga ishanga oh those things girls like to wear here on the way I don't know since yeah I've been seeing it trending around nyine like ya mashanga bakoze amashanga na kurwose I don't care see me aya muretse umufashe ari gukora bira bintu warabibonye se narabibonye ariko nyine nago nabyitayo abirenze na birenze pe mugogaririb nyine ubwo naza kumubaza nyuma icyabimuteye ako wenda wasanga yari kumubwira ngo wasanga yaba ari kumubwira ngo akambare neza nubwo nibyo yamubwiraga ntabwo mbizi sinarimo igitangaje ni ukuntu akantu ko mo imbere ushobora kukareba ukavuga ngo nakambare neza utakabonye oya wenda yamukozeho ari kwifotoza arabyumvanye gurana n'umuntu w'umukristo atavuga ati n'iby'abapfumu ntabwo mbizi kuko ntabwo mbyambara ntabwo wambara ishanga oya ntabwo mbyambara iki njye ntabwo nyambara ishanga wazi dani marira yanjye araguye urabikunda ntabwo mbizi ntabwo mbikunda byo turakundana ku buryo wabyambara ubinyambariye oya ariko nyine ku giti cyanjye mba numva nyine ntabwo mbikunda hari ibintu nyine kuri njyewe nakunda kwambara tu ibiki nishanga ni grenade niki I don't know bira grenade come on turatuntu bambara ku maguru ya cyangwa kuba nashyiraho tatu ufite gutobora amaherena ahantu hatandukanye ntabwo utoboye amatwi ntoboye ahantu hamwe uretse ko ugiye uhatoboye sinzi ukuntu byaje hari itoboye ni bishyashya uvuga ngo ikintu udakunda kwambara ni ishyanga oya ukuntu ntengewe ntabwo nkunda ibintu bikabije ku mubiri wanjye ntabwo mbikunda ibi bizari bwiza bwawe burahagije serivisi kuri mwiza ntabyo nzi nabikubwiye nawe umukobwa mwiza wambaye ate kuri wowe umukobwa mwiza wambaye ate kuri wowe umukobwa mwiza umukobwa mwiza nubako nyine ari umukobwa especially iyo ari umunyarwandakazi ari umukobwa afite indangagaciro z'umunyarwandakazi wiyubaha uri smart mu mutwe ndumva ari ku mubiri no ku mubiri nyine agaragara neza niyo yaba atagaragara neza ibyo ntacyo bitwaye ariko nyine
ya icyambere nje nibyo ngibyo nakubwiye cyose mu magambo makivuga ngo umukobwa mwiza ni nkanje ni nkanje nanje nanje ndiwe of course I am aha umukobwa mwiza n'umbeze kuri wowe aha okay icyambere njewe physically bishobora kunyatractinga nibyo uruzibwa kindi physically physically usa neza ushobora kunyatractinga usa neza byonyine oya panata cyo cyambere ndavuga cyo cyambere ariko sende kuvuga ngo usa neza gusa na atari munini atari igisore oya like ari smart mu mutwe ariko nasa neza byose hamwe birankurura kuri njewe ya yego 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 nyine ndumva ari byo ngibyo aha ya ubwo uko byumva none se nago nkunda abantu basore baba barateruye nago baranukana bakunde mwana nukana bakunde mwana wani umuntu ukabona ari umuntu wari ukabona aya reka ndeke kurengera mana eh nikoza gatanu eh urafite se nabizi se niko byumva nshobora kugakoza hano gutya kakanjomba mugutwe kakanjomba ni wowe urutatse kuvuga ko ni wowe urashatse kuvuga sure nari nshatse kuvuga aha twize muri wacu na muzika fest mwakiyano mwigiriye kuryoshya sera muntu mujyanye wowe nka couple gute uri janye uri hehe no I don't have plus one for now wanjanye yeah as team wanjanye tende tujende asi wakipevera umuhungu kamusohokana na musohokana ku giti cyanjye ukamujyana ku mazi musohokana cyane rwose harya amaje wa gusobanura umuntu meze gute ngo umuntu winjiza miliyoni 40 ngo ngwe eh bimeze bite narakabonye bimeze bite rero sha nyine uri amukobwa yabivuze uko bitekereza gusa ngiye siko mbitekereza ikintu ngiye naye cyese kinza mu mutwe numvise na commenting ariko you know na ari je abibatari ngomwe ko nyine numva ko mbere yuko ujya kuvuga ngo umugabo winjiza ngo miliyoni 40 ese wowe ukora hehe winjiza ngahe sibyo ikibazo kirabagonga eh wowe ukora hehe winjiza ngahe sibyo rero ariko banza bitekerezeho ese bibaye ngombwa ko umugabo wawe apfa sibyo waravugaga nyine ngo udependinze kuri we ukeneye imitungo ye ibi na ibi so ibina yivuze ibyo byose ibi ndabizi we umva ibyo ngubwira bitekereza ibindi you see so rero numva ko ubwawe uba ufite kugira ngo ujye gutekereza umuntu uzagushaka aha wari ukimbira ujye wasohokana umuhungu na musohokana man ukamujyana ku mazi ukamunywesha ukamurisha you know ubundi hari ikintu muri njyewe nizera uri kumva numva ko whoever brings idea yo gusohoka niba ugomba kwishyura bill Oya aha mu bantu bagiye gusohokana umuhungu n'umukobwa ni nubwo bakoshira bi nimba oya nimba ndu mukobwa nazanye idea yo kuvuga ngo ngiye gusohoka dusohoke ni nje ubugomba numva ko ari nje ubugomba kwishura bill ndasetse iki se abyanze it's okay ariko nyine whoever brings the idea yo kujya out ahugomba kwishura maze gusohokana n'ubu bangaye yewe nabyo mvuze sabyarabaye Ari no namungu namungu nishirinzu Nishirinzu Eh sha waya bakabije Oya bakabije No boyfriend yawe z'amafaranga izira ngwemo Yaterwa nyine byaterwa Byaterwa nyine Aha ha Nanje wase wansokanye Eh wansokanye Bina tugende Aha singiye kuramiswa Anyway Jamani wewe wewe witeze reka manza ngwaza ka uri mu mishinga ngaya ya film muri katakayo kanyu umaze kujya mu mishinga ngo uya filime ubu ngubu umaze kujya filime umaze kujya mu mishinga urimo imikino ingahe cyangwa imishinga ingahe ya filime imishinga ingahe oh ya ndi ngo muri filime nk'eshanu sheshatu izo urimo ubu ngubu for now ni nk'eshanu ya mbere turagusize tujye yigo naje reka tsazere aho ndi ngo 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 bashiramo umuziki oya reka bashiramo Imeta and
izindi nzazibaga n'izindi nakinnye z'ama festival ziri outside. Thank you, thank you. Yeah, you're welcome. Thank you. Yes, yes. That's your man. Mama, hey. Yeah, come here. Chani. Chani. I said, I'm going to come here and buy a kit. Akahe. I'm going to buy a kit. Hey, hey. Akahe. Sharia. Chani. Ni Sharia. Sharia. Hey, it's Sharia. What is it? Can we chill you mutkwe? Yes, I'm going to chill you and buy it. Oh yeah, you know my home when you. I come down to come and chill you mutkwe ya. Ni ngongas. Ni tajeko. Yande. Jima. Ala mose uno nobas. Imana bari no. Ba isuzuguye. Mi tanzana ngurasa papa idisa na gusokanye. Idera gusokanye. Ariko na byabirimo. Yego. Papa ye. Amakuru dufite nuko n'ubugari muri filima no mugore wawe. Eh. No katari umugore wawe. Oya, uyu ni umugore wanje mu buzima busanzwe. Akaba n'umugore wanje muri filime. Yego. Nakora cyangwa gutushira agaherezo. Uri numugore wa byanya byo hanze ya film? Cyane, cyane. Numugore wanje cyane. Papa yitwa. Ah, Dani. Dana duhaye umugisha. Eh, numugore wa byanya? Yego. Yego. Numugabo wanje. Wemena amategeko cyose cyangwa ni dini? Wemena amategeko. Ni dini byose ni Imana. Byose biremewe. Ni gute twisanze ahantu? Ambo ahanga twaje nyine turi muri trip y'umuturanyi tugiye gutembera irubavu turavuga tuti rero nta mpamvu yo kugira ngo turenge hano tugomba kuza tugakikira abahanzi yego mutemo cyano cyakora cyo sinema ndi kuyikunda kabisa kuri muri gusupportinga abahanzi muri rusange gusupportinga abantu bakina filme muri rusange cyangwa se abakomedie kuri muri gusupportinga biri kuva he urukundo ruri kuva he no kuvuga ngo umuntu usobanukirwa ibyo akora cyane nta kindi kintu kibanze imbere yabyo uretse urukundo kwako abantu iyo bakundanye bagashyira hamwe bituma nyine na showbiz nyarwanda itera imbere yego papa mama yi urukundo ruri kuva he rwose bukaza abamugiye gisenyi mwigire mu byanya ariko mugabanza guhagara handi hano abasani bari nta makini wa filimi uri kuri stage ariko mugahagara ruri kuva he mbega tugomba gushyigikirana muri byose kuko twese nyine turi abahanzi nubwo tutaririmba ariko turi abahanzi rero tugomba gushyigikirana muri byose papa idi uhura na mama idi bwa mbere nawe uri hehe uyu nguyu ntabwo ari mama idi wamwita Rosa mama idi we mama idi ni mama idi nibyo ni mama idi kubera ko ubu ngubu ni mama w'umwana wanjye umugore wa mbere yansigiye urumva nawe ni mama idi n'ubundi nta kibazo twahujwe na sinema twahuriye muri sinema wita yego birangira dukundanye nyine turakorana turabana byose ari ryari 2010 oya 2020 nibwo mwahuye bwa mbere yego nibwo twahuye bwa acho ni minsi tayari biba byabaye nyine tuba twabaye umugore n'umugabo cyakora cyo wagira amahirwe yagira nga ubwo ngo byari njyana bagufuhira waciye ku ruhande bavanga ukute wo mugore aba ari aho hafi turagenda nanone hose kuko dukorana n'akazi kamwe sinangaza n'amakano ko gufuha ntabwo yabi abafana bajemo ntangagano ko gufuha kaza ntabwo yabikora kubera ko akazi dukorana gasobanukiwe ya mama ndi nakujye fuha oya ntabwo nyamfu abayisilamu kazi ngo ntibanafuha niko njya numva oya turafuha kuko tugira urukundo ariko bitewe n'akazi dukora gufuha ntabwo byazamo icya mbere ni ukwizerana cyizere we noneho uramutse ubonye papa yidi akoze ibintu the ben ayirutse gukora papa yidi ukaba nakoze ibintu the ben ayirutse gukora nuko abantu babigize birebire ariko biriya ni ibintu bisanzwe neza nkubeshye ariko mama yidi ukabona abikurakahe cyane none se si ibintu bisanzwe
nukabwa abantu dufata ibintu tukabigira birebire ariko karundu wa mugari naka abantu basaba cyangwa naba kaba islam akahe iriya ni imitako ya ni imitako cyangwa nakantu bambara kugira ngo bagabanye inda baregera inda yabo ireka kuba nini ese mama niba yaturuka kamba nako muwe muco nako ni nko mutako nyine mutako wishangara ariko atabivuga kugira ngo arakambaye we ntabwo ajya kambara ntabwo ajya kambara agashanga nakantu k'abapfumu oya nakantu ka kamufasha kugira inda inda nyine iringaniye ntabwo urya ibiryo byibura ngo urenze nyine ariko si uriye karabigarura umva he inda nyine ishobora kugakwedura ariko kari akagufasha kurya kugabanya inda menya inda yawe ingeze umenya hano inda yawe ingeze yego papa yidi ufata gute umugabo wakoze ibintu nk'ibyo depeni yakoze biriya nyine ni irari ni irari kandi buriya abagabo dukoze turema mu irari abagabo turema mu irari ashobora gukora ikosa kuriya we yumva ko ari ibintu bisanzwe ariko mbo ntekereza ko ushobora no gusanga wenda ari n'umupango kari ari agatwikorega bariya ni abasitari ukurikije ukuntu wakabonye kari akantu wabonye ari akaruka guye gutya cyangwa ni akantu karika oya njye nabonye ari ibintu bateguye njye nabonye ari ibintu bateguye kabisa n'umufana we baragenda nta mufana ugira aho gufana ahantu hose mukajyana wasanga kari akavidewo umugore wari nawe wagafashe aya reka uwagafashe turamuzi utazi nuko byari biri seri we ntabwo yari ahari si umugore we yari yibere mu rugo yari ari mu rugo umugabo nyine yagiraga amwereke ko ari muzima kano kanya uri kugaragara muri ntuza zingahe muri poroje zingahe ndi kugaragara muri poroje zirenga enye umuturanyi umwari ishavu hari n'indi igiye gusohoka muri ino minsi uri muri poroje zingahe ebyiri iyo niye mu mwari no mu muturanyi mu muturanyi uri gufana nde mu muturanyi bose ndabafana ese poroje zawe navangura fana nde kandi ndahera hengera he oke umukinnyi wa sinema uri gukunda muri ino minsi uri gukwereka ibintu itandukanye nini umukinnyi wa sinema ndi gukunda ni umugore wanjye roza agaze mamumva mu bantu bakundana mamubona ari abantu barusha gukundana niyo nawe nzi ko ari umugabo n'umugore reka niyo mpamvu byagucanze mahirwe yahirwa nkawe niyo mpamvu nzaba nkawe murakoze cyane murakoze cyane nabashimiye bya hatari reka njye gukoresha n'umuhanzi witwa bwiza hariya kugira ngo dukomeze tunaza tuganiriza n'abandi bantu murakoze cyane nabashimiye The Choice Live